Jya unyongera no hirya iyo mwana, jya uhindura ingashya. Umva se, uzuza umunota, uzuza umunota, uzuza umunota, mvuga ni. Afite ubwoba. Noneho nkanjye uzi no kogara nkanatinya. Ese nizo ubu ujyanye he? Uzuza umunota, uzuza umunota, uzuza umunota, mvuga ni Davis, umunyamakuru wa Sun TV Rwanda. Yari yagiye ku Muhazi. Eh? Eh. Wahakatira nyine, kata gutyo usubire. Hano ubu ufite ubwoba. Ntabwo uzi ko. Nta bwoba, ariko aho umuntu Yewe we! Ikintu ubundi ahantu wagira ubwoba heza nk'ikintu kiri bukubirandure harimo nk'umuzigo. Koza hirya kugira Hariya hirya cyangwa ariko. Yewe, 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 yewe wa David! Garura hino wegereze buriya, yego. David! Niba ushaka kubuyobora ubundi side ushaka ko bujyamo uhita ujyanamo uvanamo ingashya. David! Yewe! Bekamu. Aha, gumaho, gumaho, gumaho. Ese Gumamo, gumamo. bugashya bugende hirya Gumamo. bufate hirya. Gumamo, gumamo. Wamaze kugonga igitaka. Gumamo sha. Mama, post y'umunsi irabonetse. Nanjye ngo turi muri siporo, naho twaje no ku kazi. Yewe kwa Devi, yewe wa Devi, agaca ibigori. Sobanura kujya mu bwato bwa mbere uko byo bumvise. Ah. Yagenda ni ubwa mbere se. Nanjye mba umunyamakuru. Eh?